Yanjye abantu benshi baranyandikira bati: "Umukozi w'Imana unywa inzoga kuri abaho?" Uretse n'ibyo kandi, nanjye uyu munsi musanze ndi kunywa inzoga. Mani, rero nibyo kubeshya. Ni amazi, mani, ni amazi azajya akunda. None se kunywa inzoga ni icyaha? Aya mani, ibintu dukora bya social media, sibyo? Ntukajya ubeshya abantu. Ubeshya abantu si Wewe musanze wasinze. Utandukanya kunywa inzoga no gusinda. Uretse ngo urabwiriza. Tandukanya. Ubu nasinze nawe kandi nkutera igipfunsi. Bino mukobanya. Oya, banza wumve. Oya, mani, tutazanaserera. Oya, ariko mani, tutazanaserera. ubeshya abantu. Oya, tutazanaserera. Urabeshya abantu. Ujye umenya ibyawe, urumva? Ariko byihorere. Tuba dukorera Abanyarwanda, mwana. Nama wowe, tugende kungura agacupa. Oya, ubeshya abantu. Tugende ngurira icupa, Oya, tugende ngurira oya, icupa, oya, unteye n'icyaka, mani. Oya, reba wasinze, reba waziriyemo. Oya. Ah, nasinze. Oya. Wowe wasengereye. Ubeshya abantu ngo umukozi w'Imana. Wasengereye. Urabeshya ngo umukozi w'Imana utari we, mani. None ni umukozi w'Imana ni iki? Oya, ni umuntu ugomba kuba ari intangarugero, Ari intangarugero. Ibi ubwabyo ibuze Utanywa inzoga. inzoga. Ibi ubwabyo ibuze inzoga. Bereka abantu bazinywa. Oya, Nawe ntabwo pastor wese ubona ariko ntabwo ameze nkawe. Bimba zimeze gutya bose barazinywa, Ariko mani. ntabwo ameze nkawe. None se hari ikintu Oya. kimwe bwakore? Oya. Wagiye. Niba inzoga n'ibindi byose. Ahubwo urabizi, rero tugende nangura icupa, nutaringura turaserera. Biravuga ngo vino ni umuzi w'ibi byose. Nizo ngo inzoga sinda. Byabiterwa. Umuzi w'ibi byose. Niba nka wasinda, wanyoye inzoga sinda. Buretse. Wasambana, wakwiba, wakwica, waroga. Ibyo ngibyo ntabwo biterwa n'inzoga. Oya. Ibyo ngibyo ni ibintu biba biri mu muntu. Niyo mpamvu Abarundi kuki babise ibiyayuramutwe? Ibiki? Inzoga. Ibiyayuramutwe. Nyine umutwe wawe urayuka. Tugende njye kungura agacupa nshatse byihorere, sibyo? Ahubwo reka nkubwire, ahubwo twumvikane. Nujya ubwiriza abantu. Tabaye utazongera no kumenyera, twumvikane. Jya ubwiriza abantu ibintu Jya umenya ibyawe, ibintu byanjye ujye ubyihorera, Ariko mani. Tugende njye kugura agacupa. Ubwira abantu ngo umukozi w'Imana bavuge ngo pasiteri babwanwa bubaho. Kometa Ubu bwanwa ngo ni nk'ubw'isekurume cyangwa nk'ubw'imbeba bwamaze. Kometa ujye usoma. Ubwanwa buteye. Iyo ukoze ikintu. Aho ujya wibuka abantu ba kera mu Bisirayeli, ubwanwa babaga bafite? Ahubwo njye nabwana butereka bugera Ariko ntabwo ahangaha. uri Umwisiraheli. Iki? Uri Umwisiraheli. Ndi umuki? Wahera Umunyarwanda, mani. Ndi Umunyarwanda. Ujya kubeshya abantu, mani. None niba ari ibyo na buriya butumwa bwagiye bwigishwa kera, ubwo noneho ntitwajya twigisha Abanyarwanda? Oya. Ariko Cyangwa ubwo iyo Mana ni iy'Abayisiraheli, ntabwo ari Abanyarwanda? Ndakwiyamye, ntujye kuzaza kuri kamera yanjye wasinze. Ahubwo reka nkubwire. Oya. Ahubwo Oya, tubyumvikane, tubyumvikane. Ahubwo twumvikane. Oya. Njyewe reka Ntabwo ari byo, ntabwo ari Njye nta nubwo nakora. Umva nkubwire, niba wongeye kubona wanyoye no ku nzoga, ntuzajye kuza kuri kamera yanjye, uzabyihorera ugende mwenyewe. Ukaba uranyirukanye. Ujya kuzigira. Uranyirukanye noneho. Nabanza Uranyirukanye.